Yes, you're very normal people out there. Yadi mkomi ya God Bad Boy Shata kula believer champion mosta kwa nkala for real. The teacher, the preacher, conductor, vibrator, kaboom fire. I'm Mr. Dreams, the top baddest, the top connector, the true monster, the true hustler, the humble man, the most unusual guy, the motivator, the extravaganza. A number one rapid test boy. I live the life I love and I love the life I live. The top Shatter number one. Beautiful. Ketchup, ketchup, ketchup. You're welcome, ketchup. That's sad. Mezeneza? Mezeneza. Ako mazina ya wari yonjira. Eh? Mwomba bja bebirebi. Haru, ni hari mutu nwanje mwotu shashi. Ya hari kwenye ni njena nwa njira mutu nudusha. Eh. Mwomba kushira mutu rungo. Eh. Kubea lako. Haranu mamge kongo babikunda. Na njira mwomba. Ayuko nibjiza. Nibjiza? Eh. Mbagomba kubaru njira. Mbagomba kubaru njira nga bashira mibi rungo. Ketchup, tuwa kwa chena nwane kuri ya gotu visho. Asante sana. Na abgarubu gambere. Tukwakiriye kuri Yago TV show kandi si nubwa nyuma twakugiriye ho umugisha big time kuri Yago TV show nyeka ko nawe watugiriye umugisha cyane ndatekereza nta biganiro twakoranye ngo bigire impact imbi ku buzima bwawe ku muryango wawe ndetse nabagukurikira bibe no mu buryo bwo kurebwa byararebwe ye byararebwe ye yabo byagiye kuri yabi cyagiye kuri YouTube channel yange wamfashijemo yego nanabigushimire buriya biba byiza ihuye n'umuntu ukamubwira ibye agihari apana gufata ifoto yavuye mu buzima ngo postinge ngo wandike ngo cyagihe dis ngo cyagi kuba ni bakeya kuba umuntu yavuga ngo reka ngukoreshe ikiganiro ngiyewe kandi ntacyo maye wigendere nibishoboka tuzahura tugikora kandi hakaza nibindi by'abandi ariko nibibe kuvuga ngo eh ngwa wundi namuhaye ikiganiro nagire vana nanjye n'ishuri niko byagenze wankoresheje ikiganiro ndi kumwe n'umugabo wanjye ndataha nacyo na kiganiro naguhaye nta n'amafaranga nta niki rero warakoze thank you so much we are congratulating you for making it to 100k subscribers on Ketchup TV show. Congratulations. Asante. Duherukana ufite abantu bake ariyo duherukana ufite abantu bangahe? Bari bakiri bake bari bari nko muri mu bihumbi nka 50 na 50. Yeah, yeah. Wow, congratulations ni Ketchup TV show mugende mukore subscription hanyuma iriho video 250 akuri umukozi umukozi by the way iyi channel se hari umwaka imazera waruzuye waruzuye ubundi n'ubundi mu kwa karindwi nibwo umwaka wuzuye wow ikaba ifite 300,000 congratulations one more time ni channel imaze ku imaze kuba ariko iyi channel imaze kuba nini one ifite na views by the way yarabyuye wow wow unuvuga ngo umaze iminsi 7 wakiriye Silver Buto ya YouTube. Wow, wow. Mureke tubwire Ketchup congratulations. Tuyone dukore subscribe kuri channel ye. Ubu tuvugana amaze no kugira channel ebyiri. Ntabwo gifite channel imwe gusa. Afite Ketchup TV show mugende mukore subscription. Biremewe. Kuba wakora subscribe kuri Ketchup TV show ugakora subscribe no ku yindi channel. Biremewe rwose nta kandi ugakoresha telefone imwe. Ntacyo bitwaye rwose. Sino wakoresha ama telefone. Sibyo se kandi rwose nta kintu uhungabana umva nta kintu na kimwe nubakore subscribe kikubo kidasanzwe ahubwo ubushyigikiye umuntu afite indi channel yitwa Sirimuka no Ketchup Films Ketchup Films ahubwo filime ni Sirimuka filime niyo yitwa Sirimuka Ketchup Films niyo channel yego okay nayo reka tuyirebe yego iyi nayo mugende mukore subscribe Ketchup Films mukore subscription kuko zose niza anje wow wow ubuzima bumeze gute kecha jewe ndashima imana ko twongiye guhura ndashima imana ko ubwo duherukana hari ikiyongereye ku buzima bwawe hari ikiyongereye mu kazi kawe kuba waravuye ku 50,000 ukagera ku 100,000 na bigikomeza turakwifuriza kugira n'abandi 200,000 300,000 why not 1M subscribers kubera ko nibyo nabwiye abantu mbabwira ni ibintu bya YouTube cyangwa aka kazi tubamo karimo amafaranga ku muntu wabikoze neza abantu ntibakababeshye ngo babifatire ngo bagire gute babananize oya wabikoze neza bikagwirira rimo amafaranga hari abantu babihisha No, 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 no
Nje zibabwiza ukuri sibyo. Ari abantu babigeramo babona arimo amafaranga bagahita babihisha abandi. Kandi mu byukuri ibintu bintu sibyanje. Ibyo ngo wabivamo. Ibintu sibyanje, ibi bintu sibya ketchup, ibi bintu sibya runaka. Ibi bintu duhembwa n'umuntu. Ibya buri wese. Duhembwa n'umuntu umwe. Kandi duhemberwa ibyo twakoze. Iyo wakoze byinshi, uhembwa byinshi. Iyo wakoze bike uhembwa bike iyo wakoze abantu bakabikunda rwose baraguhemba birimo amafaranga by the way reka tubarabure birimo amafaranga muze mugire cyane ubanyarwanda ye kecha ubuzima bumeze gute nyuma y'igihe duherukanira cya bumeze neza kuva igihe duherukanira kugeza ubu nungutse ibintu byinshi harimo kuba naragize abasaba 100,000 wow harimo kuba narafungiye YouTube channel yindi kuko buriya kutunga YouTube channel ebyiri ntabwo ari ikintu cyoroshye nkuko twabivuze harimo amafaranga ku muntu wakoze neza akanagira amahirwe abanyarwanda bagakunda ibyo akora rero nifuje ko nakora indi cano kugira ngo naguke muri ngiye kuko iyo ufite ibintu byinshi cyane bikurusha imbaraga bituma ukora cyane nyine ukanatekereza kure rero hari nungutse ibintu byinshi cyane aba harimo ubwo bwenge kumenya ukuntu mbana n'abanyarwanda kandi ntawe mungabanyije nanjye ntawe umutaje ikindi no kuba abana banjye bameze neza n'umugabo wanjye no kuba ntarwaye nyine nungutse ibintu byinshi n'ibindi byinshi byinshi navugira ahangaha wow aho none ngiye kujya ku muryango abana bameze gute se abana barakuze umugabo ameze ate mutabaza ameze neza wow abana banjye bameze neza ubu bamenye kuvuga indimi z'ababebe nyine nko ku muntu umenyere kuba abana nabo abazi ikintu arimo kumubwira baragenda bose bameze neza ntawe urwaye n'umugabo ameze neza muri make mu rwa hari amahoro wow hanyuma harya ni abahungu babiri cyangwa abakobwa babiri abahungu babiri n'umukobwa umwe wow ariko murabigo keche bya abana ariko aho ni kumanga aho ni kumanga gusa ariko muri rusange mfite abakobwa babiri n'abahungu babiri n'abahungu babiri narimvuze ku mpanga kuko ufite umukobwa mukuru umukobwa mukuru hakaba hari n'undi mukobwa wavutse mu bahungu babiri b'impanga impanga eshatu wow ariko mujya mubyibuka ariko ikibazo ubanza amwibagirwa vuba mujye mwibuka kuko kwicapa ari umubyeyi udasanzwe ababyeyi bose ntabwo basanzwe umubyeyi ubyara umwana umwe ntabwo abasanzwe ubyara babiri ntabwo abasanzwe ariko nuno kwicapa afite umwihariko mwumve kino kintu mureke tujye duhereza abantu indabyo zabo tubashimire kabisa kwicapa yabyaye abana batatu ababyara neza nta wagize ikibazo n'uyu munsi baracyariho bose barimo barakura neza wow iyo barebye nk'iyo urebye ariko wazatwemere tukagusura mu rugo keca tukagusura mu rugo ntabwo abana tuzabashyira kuri kamera ntabwo tugusure turebe ambiyanse y'ukuntu mu rugo biba bimeze kuba ufite abana batatu iyo ubarebye urimo kura abana bawe batatu duhe nk'izo feelings bumva bimeze gute kandi ukuntu barimo gukura batangiye kuvuga ibintu utigize wexpectinga ntibigize wexpectinga ko wabyara abana batatu yewe na babiri ntiwabitekerezaga ko wari utwite ari kuvuga uti nzabyara wenda umwana umwe igihe kirajya kuvuga ko utwite umwana urenze umwe ufite umwana urenze umwe mu nda feelings wagize nazo ndagiye dusangize kweri nk'iyo urimo kubona abana bakura umwe uvuga mama undi avuga dadi papa zandi minyine z'abana nk'uko wabivuze feelings ugira ziba ari feelings zimeze uzi ko hari igihe njya mbura nk'ijambo rimwe nshobora kuvuga nyine umuntu akumva nk'uburemere bw'ibyo bintu kuko nk'iyo mvuye mu rugo ntabwo nshobora kumara umwanya wenda reka mvuge isaha narahamagara ngo numve ukuntu bameze kandi wenda mbasize baryamye ariko byangiyemo ndahamagara nkabaza babyutse kandi mba nshaka umuntu mpamagaye aba ari hafi yabo byibura numvemo amajwi yabo aho ngaho mba numva nuje noneho iyo ndi kumwe nabo ndi kubareba nyine wenda ubu ngubu ntago turi kumwe nabo ntago nshobora kubona umunota umwe namara ncecetse mba ndi kuvuga umwe mubwira bibi hari ukuntu basigaye barwana ariko njyewe niyo barimo bararwana rigiye nkomeza nkabitegereza kubera iki ari igihe nyine mba numva nishimye ukuntu ndi kubona abana banjye mara kumenya ko mbatwite nkanababyara nahuraga numva nshaka kuzababona bakuze nk'umwe ari kumbwira undi ko zamukoreye iyo barwana ntabwo ari ukurwana byo kubabazanya ni uko umwe aba yakunda nk'ikintu afite undi akarira kandi akamenya ko niba bakimwambaye atayigira ukuntu tu arebe ko mama wamubona ibyo bintu nyine hari igihe mbere nkavuga mana ubundi ko abantu dukunda ubutunzi ku isi tugira amafaranga amazu menshi cyane ariko
nta kintu kiruta abana nta butunzi buruta abana nta bubaho ushobora kuba ufite abana ariko udafite amafaranga wenda yo kubatunga cyangwa iki ariko umutima wawe ukaba unezerewe ukaba bari ugeze mu gihe cy'uko nyine wenda ukeneye amafaranga kugira ngo bagure ibyo bikenesho ariko hanini umutima wawe wishimye ko ufite abo bana kuko hari abantu baba barababuze none umwana muba muri kumwe akagukorera ikintu gituma wibagirwa n'ibindi byose byaba byatambutse ndetse n'ibirimo biraza wenda muri icyo gihe utameze neza abana banjye umunsi ku wundi sinakubwira gute nta nyine bambere abashyashya kuko nabo bari gukura bakora ibintu bishyashya iyo ndi kumwe nabo mba numva nishimye iyo ndi kumwe nabo cyakora ndananirwa kuko niba nicaye aha bose barangiraho icyarimwe niba ninjiye mu nzu baramuberera icyarimwe niba umwe ahamagaye mama n'abandi nuko barakomeza bahamagare mpaka nta n'ikindi kintu bari kuvuga ni mama mama gutyo na kugira man biri amazing so amazing ndimo ndabikurura njyewe abana banjye nuko wenda abana baba bakubagana cyangwa baranatinya ubundi hari igihe najyaga numva nshobora kuzashaka nka kamera ebyiri nkazishyira mu nzu zikaba ziriho ariko ikibazo bazazibona bazajya kuzifata ariko mba numva yego nta mbega nta kuvuga ngo hari indi gahunda ihari uwo munsi niriwe mu rugo ikaba video y'umunsi wose ukuntu ibimeze kuko iyo babonye undi muntu baguma aho bari baratinya ariko ari njyewe gusa turi kumwe ukareba ukuntu baba bameze gutyo nyine urabibona ukavuga mana abana b'imanga nyine niyo mpamvu hari abantu benshi bazi ubuzima bw'abana b'imanga wumva akunda abana b'imanga nibyo binabakunda rero umwana arashimisha abumwe ako noneho bigeze ku bana bavukiye icyarimwe nk'abo ngabo barashimisha cyane kuko ibintu baba bakorana bari kumwe wowe nk'iyo urimo kubareba urabona uri umubyeyi hari ibyo ubona hari ubundi bushobozi imana iba yaraguhaye bwo kubona ukavuga uti uyu mwana wanjye w'umukobwa wavutse mu bahungu babiri ewana zakubagana uyu muhungu mbona ari uzakubagana cyane ubundi mbwira ntibigucanga kubita amazina ubu ugiye umbwira ubundi barasa ni za mpanga zidasa ni impanga zisobanura hari ibibazo byinshi numva mfite ku bana bawe rwose ntabwo basa babiri ni inzobe cyane umwe we ni imibiri yombi ntabwo basa cyane nyine ku buryo bavuga ngo wabitiranye umukobwa nawe ubu yambaye amaherena kumutandukanya n'abahungu biroroshye umukobwa rero arakubagana kurusha abahungu umukobwa arakubagana kurira niwe wa mbere kuba bavuga ko abahungu aribo bakubagana iyo bakiri abana barakubagana cyane sinzi nyine nawe ubwo yibereye nk'abahungu arurira ariko we niko mu magara ni mutoya afite ibiro bike abandi ni banini niwe muntu wa mbere wurira ku idirishya niwe muntu wa mbere wirukanga mu nzu ni nawe ushaka gusanga ari kuvuza induru nta kintu yabaye atari no kurira niwe nyine munyakavuyo wa mbere umukurikira kuko no mu kuvuka niwe wa mbere uwo bakurikirana rero basa habanje kuvuga umukobwa yego ariko ntabwo uhita wumva ko ari we nyine gakura ariko basaza be ntibakura ntabwo bazajya babyemera azajya bagatinge mukuru noneho umuhungu umukurikira basa nk'abahuje nawe arakubagana we icyiza cye ariko wagiramo amahane umuhungu umukurikira yego agiramo amahane nawe arakubagana ahantu ubundi akenshi aho umwe ari nawe undi aba ahari ariko uwavutse ari uwa gatatu wari ufite n'ukuntu yitonda hari n'igihe aba yicaye ari gukinisha utuntu turi aho we naba nawe aritonda kubarusha ariko nawe sitonda cyane unyemerere ngo ubaze kino kibazo ni ikibazo buri mubyeyi wese ufite nk'umwana wamunaniye yakubaza wowe urumva nk'abo bana urimo kubabona ni abana bawe baracyari bato urimo uranabakuza urimo urabatoza uko ushaka ko bazamera reka noneho use nk'umuntu wishyira mu mwanya w'umubyeyi ufite umwana wamunaniye ibaze kubona umwana avuka ni wowe umubyaye agakura ukamukuza igihe kikagera agatangira kuzamura intugu ku mubyeyi abana nk'abo ngabo ni iki wababwira ese ababyeyi bo bafite abana bameze gutyo ni iki wababwira yego numva niba hari agahinda kabaho ushobora kuba ariko gahinda ka mbere kabaho cyane kuba umwana wibyariye ukamukuza umukunda agera igihe akajya gusuzugura ukabona ntakikumvira hari nk'abana batuka ba mama wabo akamutuka ibitutsi yagatutse se iki ibintu yakabaye yivugana wenyine kuko nta n'umuntu aba yemerewe kuba yagira uwabibwira kuri iyi si wamubaze turiya ni mama wawe
ngo yingaka ngo rutwa nuwagize gutya nago sibyo nibuzi ko uri umwana ukora icyo kintu cyo gusuzugura umubyeyi wawe ukarenzaho kumutuka kumukorera ibintu birenze nakugira inama yo niba wenda uri umusilamu wasanga wagenda ukegera abashehe n'abahehe bakagusomera idua kuko ibyo ntago navuga ngo ni nk'ijini ribiri bariri mu muntu rituma akora ibyo bintu kuko undi ntago wakabaye ukora iki kintu kabone nubwo mama wawe yaba ari umusazi wirukanka ku muhanda buri ababyeyi b'abadamu turavunika cyane ku bana bacu rero Imana yaramutse igusubije inyuma ikakwereka imvune za mama wawe wababara cyane ku bintu byabyo byose waba umukorera mamya ko umuntu ubikora ntabwo nawe abariwe aba afite ikindi kintu kiri muri we kitari cyiza kiri kumukoresha kuko aba yariwe ntiyabikora ikindi nk'umumama ufite umwana umukorera ibyo bintu ajya ahozaho isengesho yego kuko ntago nta jambo yamubwira ngo yumve uwo mwana ameze nk'uwarozwe nta kintu kidasanzwe yamukorera mu byo twe dukora hano ku isi ngo bikunde umuragize imana n'umukureho amaboko kuko ababyeyi b'abadamu dufite imbaraga nyinshi cyane dufite no kwihangana abagabo batagira azakomeza rwani intambara arimo kuko imana yamuhaye icyo kigeragezo ibizi ko azabasha kugicamo asengera umwana we yiyirize ku bwe nibishoboka azamujyane mu rusengero cyangwa mu musigiti basengera uwo mwana wiwe ibyo bintu bishire kuko hari ibintu nyine ubona umuntu ari gukorera umubyeyi we ukabona ko nawe atariwe kandi koko nta nubwo abariwe tugira abantu ijini ryiza n'iribi hari igihe rero iribi ari ryo riba rifite imbaraga nyinshi ugasanga urimo urakora amarorero rero umuntu ufite umubyeyi uri hano kuri iyi si kabone nubwo yaba yarapfuye ngiye mba ntekereza ko urimo urakora ibintu bibi mu izina ry'umubyeyi wawe cyangwa ubikorera umubyeyi wawe nubwo yaba adahari bimugeraho bimugeraho bibiliya yo inavuga ko sinzi uko korani yo ivuga ariko bibiliya ivuga ko ijuru ry'abana riri ku birenge by'ababyeyi kubera ko niba umubyeyi yarakubyaye hari bondi ikomeye birenze ku buryo uwo muntu udakwiye kumumenyera niyo wa mugani yaba ameze gute uko yaba ameze kose reka twihanganisha ababyeyi ababyeyi bafite abana babananiye babatuka babasuzugura batabumvira mwihangane ngewe data na mama ndabafite ariko nibo bantu nkunda cyane ni nabo bantu ntubaha cyane buriya mu buzima bwanjye maje ngo nabahe bantu ubaha cyane unatinya ni ababyeyi banjye ni papa na mama ariko kandi hari abana basuzugura ababyeyi babo reka twe twihanganisha ababyeyi ariko kandi tunavuge kuri abo bajene kuri abo bana abana abajene umugisha wa mbere ntago uzawuhabwa n'inshuti zawe mugendana mwahuriye mu kazi umugisha wa mbere ntabwo uzawuhabwa n'abo mwiganye umugisha wa mbere ntabwo uzawuhabwa na bosi wawe ukorera umugisha wa mbere ntabwo uzawuhabwa n'umugore wawe umugisha wa mbere ntabwo uzawuhabwa n'umugabo wawe umugisha wa mbere ntabwo uzawuhabwa n'abavandimwe abantu muvindimwe cyangwa imiryango abantu mufite icyo mupfana umugisha wa mbere wa hano ku isi n'uw'ababyeyi cyane mubyumve neza umugisha wa mbere wa hano ku isi dufite twebwe nk'abana cyangwa abantu babyawe n'uw'ababyeyi ibindi byose biza ari inyongera kubera ko ababyeyi bawe iyo bagusaba umugisha ku mana biroroha cyane ibaze none ababyeyi bageze igihe bavuga bati uyu mwana yaratunaniye reka tumukure mu muryango w'ikivume biroroshye cyane nabwo kuba ikivume biroroshye cyane uyu mubyeyi akuvumye biroroshye cyane rwose bigenda byiruka kuzahora wangara hano ku isi ebantu ubuzima bukaba bubi ariko ntabwo aribyo tubifuriza turabifuriza ibyiza niba birashoboka ko kugera kuri uyu munota nawe wari ugeze ku rwego rwo gusuzugura ababyeyi bawe garukiraho twari turimo turakugira inama yo kugufasha ntabwo turimo kugira inama kugira ngo tugire icyo twunguka garukiraho umubyeyi ni umubyeyi papa wawe ni papa wawe mama wawe ni mama wawe kuba kibafite kuko hari abatakibafite banabifuza yewe bifuza kubabona ngo babubahe babakunde you get so ibi tubivuze kugira ngo tugire inama urubyiruko ketchup twikomereze izo feelings izo nimutwemerera we n'umugabo muzaduhe karibu
uzaze kare umutuganze kuko ubu ndifuza kumenya noneho nka mutabaza ikintu yiyumva ntiyavuye ku kazi oh tubwira ariko nk'ibimenyetso ujyubona kuri mutabaza kwati wow ibi bintu ntibisanzwe kuba mutabaza abona abana batatu cyangwa bane kuko mufite abana bane nuko batatu ari azo mpanga zavutse ari eshatu ndagira ngo tubwire nk'iyo we arimo kubareba avuye ku kazi wibereye ku ruhande bya bintu we wirirwamo bagukiniraho ugira gute bagustressa unanirwa ariko bati nabange ukabayobora iyaje we bigenda bite ubundi akenshi iyo atashye kuko banyine barumva iyo bagiye gukingura baba babizi ko hari abantu baje kandi uko biri kose nubwo batavuga ko babazi ngo abo bantu ni bande kuko umwana abana banjye bakunda kureba bana nkiyo uyishyize muri YouTube gutya bakabona ifoto thumbnail iriho indirimbo tarayi playing barabizi batafata hano abana bafite nyine ukuntu bazi ubwenge iyo uri kumwe nabo cyane urabimenya hari ukuntu rero baba bazi ngo amasaha atabana bantu bose bahita baza hafi y'umuryango wo mu gikari cyangwa ukajya mu idirishya ku buryo usohoka mu modoka bari kukureba bagatangira bakavuga bagahamagara bakaza ahura nabo bafite ibintu bari kumubwira we ntabyo azi nyine ibyo bintu ariko nawe arabasubiza akababaza ukuntu biriwe akababaza niba bamaze kurya akabavugisha nabo akamuvugisha yagenda bakamukurikira nibagiye nko mu cyumba baramukurikira bakinjira bakamuvugishaho gatoya akababwira ngo mpuye mugendaje bagasohoka ariko hari umunsi umwe nigize kumubona ahagaze muri korodoro ari kubitegereza ukuntu nyine bahagaze bari kumureba bari kumubwira nabo ameze gutya wowe atarimo kukureba wowe mu kumurego nayo ndi hirya nyine mbona yabitegereje bateze amatwi nta nubwo ari kubasubiza nyine hari ukuntu ureba umuntu ukabona nyine nawe byamurenze kuko bibaho gakeya nyine akenshi hari igihe yinjira asanga wenda bari mu ntebe babiri bagiye mu cyumba se gutyo ariko uwo munsi yaritegereje areba ukuntu bose barimo baravuga bari kumubwira nta urenga ahantu yari ari nawe arabitegereza nyine ubona ku maso ye arishimye rero ni ikintu kiba kidasanzwe buriya kuko uzi ko iyo amuye n'umuntu hari nk'abamama njya nkunda kujya guhahira mu isoko rya Kimisagara hari umumama ubamo baramubwiye ngo buriya ngo yabyaye abana batatu ngo reka reka abaramfasha biteze wihangane aho wari ugiye buhihoreye ubyaye abana batatu yego nusi bose bariho ndamubwira yego noneho icyo kintu yambajije uwo munsi nibwo nagifasheho umwanya hashize akanya nagiye umuntu wese akenshi ubyumvishije w'umumama mukuru ikintu cya mbere ambaza arambwira bose bariho nyine uzi kumva gutwita abana batatu bibaho barababyara ariko nanone kubakuza ni ikindi yego ukumva nk'umuhoje bose bariho bafite igihe kingana gute umwaka n'amezi atatu kumana we nk'imana ibakoze ngo nukuri none se nyine ukabona afite ibibazo byo kukubaza rero uzi kubona ubyaye abana batatu ku munsi wo kubabyara ntabwo byari bimeze neza mbagiye muri kuveze bose bari guhumeka nabi nigeze kubivugaho abo bana byarashobokaga ko bose baba badahari cyangwa bamwe muri bo ariko imana yaturinze ako gahinda bose aka kanya barahari rero hari igihe umwana waba ari kukuvugisha aseka n'ibiki wamureba wakibukana ya shusho n'ukuntu aho ngaho hageze usibye mu mutima wawe kuvuga mana warakoze ugashimira imana buri mwanya nta kindi rero akenshi iyo umuntu areba abana be kubabyaye nk'uko kwanjye bo barabyumva akenshi iyo babonye nyine nicyo kintu kitakikuzamo ba bana banjye nabyaye ari batatu bakava muri neo bagakura bakagira amezi atandatu bakarya noneho bari kugenda baranavuga barabizi ko ndi mama barabizi ko ndi papa iki kintu rero biri priceless nta kiguzi cyane ubundi bishoboka nzashyira kamera mu rugo zihora zikora ujye udusangiza moment zabo kabisa cyane kuko ntabwo bisanzwe kecha buriya hari ibintu tutabwira abantu turi kumwe nabo ariko mu by'ukuri kecha ubyumve ko bino bintu biva ku mutima ntabwo bisanzwe kubyara abana batatu niyo mpamvu ubona n'abantu bose bakubaza baba speechless cyangwa baba ubona baba bagize excitement zitabaho bakaba excited bitabaho ukabona wowe kubera wowe ari we byabaye ukavuga se aba bantu ko mbona byabarenze kuko bumva ari ibintu bisanzwe kubera wamenyereye byakubayeho ariko
ntabwo bisanzwe ntabwo bisanzwe ufite reka mbivuga ufite imbuto idasanzwe ufite hari ikindi kizere Imana iba yakugiriye kecha itagiriye abandi bagore ujye umenya ko uri mu bagore nawe uri umugore ariko kandi mu bagore abamo bagore badasanzwe ibyo byibuka nkuko hari umugore ushobora kuba perezida none se abagore bose niko baba perezida none se abagore bose niko baba minister niko se abagore bose niko baba ba billionaire cyangwa millionaire no hari hari abagore b'intoranwa mu bagore hari abagore Imana ibarahaye imbuto ikavuga wowe nkwaye imbuto uzacamo urubyaro runuru kandi ruzakora ibi nibi ushobora gusanga utazi nk'impamvu Imana yagwa abana batatu ariko nyuma y'imyaka 10 cyangwa 5 akari bwusobanukirwa impamvu Imana yaguhaye abana batatu cyarimwe so ababyeyi bose ahantu bari ndetse n'abantu bose bazi baza agaciro k'umwana baza agaciro ko kubyara baza agaciro ko gutwita baza agaciro k'umubyeyi mu nyemerere tujye muri comment tubwire ketchup congratulations kandi tunamwereke ko adasanzwe umuntu udasanzwe reka tuguhinda byo zawe ketchup tuguhinda byo zawe kandi nkeka ko umubyeyi wese ahari akabera nabyaye arabyumva arumva impamvu turimo kuvuga ibi bintu arumva impamvu dufasha uno mwanya wo kugushimira tunashimire kandi na mutabazi nanone ntabwo gushima bigomba kugushira nago bigomba guhagarara tujye dushima kuko bitera motivation abo tubibwira ndagira ngo utubwire rero nkiyo urimo kubona icyerekezo cy'abana bavuga uti uyu nguyu mbona ashobora kuzaba uyu biba byaratangiye cyangwa biba bitaratangira kuba wavuga uti uyu nguyu ashobora kuzakora ibi uyu nguyu mbona akinisha ibyuma uyu nguyu akinisha ubu baracyari bato cyane baracyari bato ntabwo nabibona ahubwo wenda nyeka ko ku myaka 3 akenshi nibwo utangira kubona ibintu biri mu mwana kuko abavuga ushobora gusanga akunda kuririmba urugero ariko nka kuri yanjye abanjye bangana baracyari bato kuko nikina kinisha niki wa wamuhaye yego rero ntago ubungubu ntago napfa kubibona ahubwo wenda ikintu nabonye nanone abantu bibeshyaho kubana bimanga ngo barwarira rimwe ngo iyo umwe akoze iki ngo yakore iki oya buriya abana hari ukuntu umwana arivukira bashaka kuvuka ari impanga ubwabo bataramenyera ko ari impanga wenda z'abana batatu cyangwa babiri umwe yarira agakwangura undi nawe akarira ariko iyo bamaze kubimenyera hari ubwo arira undi agakomeza kwiryamira aba yaramenyere ko hari undi muntu babana urugero wenda bahuje utuntu tumwe na tumwe ariko ikindi ashaka kurwara grippe akayanduza undi nk'uko nawe wayirwara ukayinyanduza ariko kuvuga ngo muri make wowe ntabwo wabyaye abana basa abana banjye ntabwo basa ku mico baratandukanye kereka ku kintu cy'umujinya bagira umujinya nyine ari nk'ukuntu ubwabo bashwana ukabona buri umwe afite umujinya we uwo nabyaye ari uwa gatatu kabisa we agira umujinya agira n'imbaraga iyo umurakaje aragusunika ako gakobwa kanjye ajya gasunika kakikubita hasi nako kari iyo kazi ko kakoze amakosa karahaguruka akagenda kakamuhobera rero umwana ugana nk'uko ikintu kiba gihari aba afite ikintu aba bari kwiga ashaka kukubona ukoze ikintu nawe mu kanya ukaza kumubona agisubiramo ushobora kuvuga ikintu urugero hari umunsi umwe ni na bibi n'ababyeyi babyumve hari umutantine nari mfite mu rugo sinzi ko se yakoze atuma amubwira ngeze gutya umwana wanjye w'umukobwa muri ziriya manga arabibona umutunga agatoki mutunze agatoki haciye akanya mbona ari kuza akajya agira gutya narigaye bivuga ngo abana barafata abana barafata mu mutwe nta bindi bintu biba bihari ibyo ahura nabyo nibyo agenda ashyiramo yego narabibonye noneho yajya abikora nkamukubita intoki nkamubwira bibi hashize icyumweru arabireka ibu yaranabyibagiwe rero nibishoboka ababyeyi bajye bagira ibintu bakorera mu maso y'abana babo bazi ko bifite icyo bimariye abana babo kizima apana kwirirwa utukana n'umugore mugenzi wawe cyangwa n'umugabo wawe umwe yashize isoni ku wundi umwana kumva cyangwa se ugakora ibintu mu buryo bwo kubikora bitari byiza ngo umwana ngo aracyari mutoya arabibona nk'ubu ngubu reka nkubwire hari nk'igihe uba ufite umwana w'imyaka 7 cyangwa 6 yego ukagira ibintu umukorera mu maso wumva ko ngo ntabwo ibi yabikurana ariko yego yagira imyaka 15-20 ya mashusho hari ukuntu yakurura yego hari ukuntu ibintu nk'ubu nkanjye ibintu by'imyaka 7 ndabizi harimo ibyo nibuka yego nanjye ibintu by'imyaka 7 ndabizi ibintu byambaye umfite imyaka 7 rwose
umuntu ababyibuka rero ugasanga uri gukora ibintu bifutamenye bimeze nabi umwana aracyari muto cyane kandi reka nkubwire umwana wawe nta wundi muntu yizera kuri isi utari wowe njye ubu ngubu ndamutse nashye nkabwira umwana wanjye kamini uriya mugatenuze kuburya nta bindi biryo bihari umutante nakawumo ntago yawurya uko byagenda kose yanarira cyangwa ukamukubita ko ntago yawurya mama yambujije niyo namubwiye uraza kurya iki kintu nkibagirwa sinyibwira umutante cya kindi kindi bari kumubona agakemera mama wanjye yambwiye ko ndi bufate kino kintu rero turi indorerwamo z'abana bacu nukora ibintu bibi umenye ko umwana wawe rwose uzaba uri kumuhereza nyine ibyo nukora n'ibyiza uzamenye ko ari ibyo turi mu isi azahura n'abandi bamwanduza ariko ntazabikure kuri mama we cyangwa kuri papa we kuko ku bandi ni ahandi nyine ariko nabikura ku babyeyi be umwimerere bazakura ku mubyeyi nuba ari mubi uzaba mubi cyane umwimerere nawe ukura hanze cyangwa ibyo bintu bikava hanze biri wiki ugenje no kuba yabikura ku mubyeyi ibyo bintu babyumva ababyeyi babyumve by'umwihariko abafite abana bakiri batoya ndetse n'abateganya kwibaruka bumva ako kantu hanyuma tubwire nk'ikintu kimwe cyangwa bibiri ubona byahindutse cyane totaloma nyine ku buzima bwawe nyuma yo kwibaruka abana batatu ubuti ibi ni ibintu byahindutse cyane pe ku buzima bwanjye ndabibona birahinduka ndabibona ikintu cya mbere kirimo ni umwanya kubona umwanya wo kuba ndi kumwe n'inshuti zanjye urugero wabaye muke cyane mereye kuva nabyara turetse noneho naba igihe nabyariye kugeza ku mezi atandatu nabwo byarahindutse cyane wabaye muke ubu inshuti zanjye n'umuntu unyumva ubyumve ko nyine ndi mu bihe byo kurera abana bakiri batoya ndi mu bihe byo gushaka amafaranga kugira ngo mfatanye n'umugabo wanjye tubashe kuzamura urugo rwacu kuko urugo rwacu ni njyewe nawe n'abana bacu ukiraho utarakomeza umbabare kuguca mu ijambo mwumvise ijambo kenshi bavuze ngo ndimo ndafatanya n'umugabo wanjye kurera abana gushakisha amafaranga ketchup n'ahandi hantu ashakisha amafaranga uretse kuri ketchup tv show mugende mukore subscribe ketchup n'ahandi hantu akorera amafaranga uretse kuri ketchup films ketchup films iyo nayo ni channel ya kabiri mugende mukore subscribe n'ahandi hantu ketchup akura amafaranga uretse muri cinema muzamubona hari filime ketchup yashyize hanze mujye mugenda muyirebe muyisharinge mujye mugenda mu mushyigikire kubera ko aravuze ngo ndimo ndafasha umugabo wanjye kurera abana ndimo ndashaka amafaranga ndi mu gihe cyo gushaka amafaranga atunga umuryango so nta handi rero nta handi ketchup akura amafaranga mureke tumushyigikire byibuze aho akura amafaranga umugisha imana yamuhaye w'abana batatu bakure neza komeza utubwire urumva ni muri ibyo bihe byo gushaka amafaranga rero inshuti mfite niyumva niyumva ko uyu munsi iki kintu ko atakibonetsemo byibura azaboneka mu kindi kubera ko bimeze gutya ntabwo icyo ni kimwe ku bijyanye n'umwanya ikindi no kuryama byaragabanyutse pe nshobora kuba narwara ariko sindware indi ndwara ikomeye mbishimira imana nkaba narwara nk'umunaniro gutekereza kwanjye byaragutse mbishimira n'imana buriya nubona ibitekerezo byawe byagutse uhangayikishijwe n'ejo hawe hazaza ujye ushima imana kuko hari intambwe yindi uba wateye byibura no mu mutwe wawe imitekerereze yego ntabwo uba ukiri wa muntu uhora utekereza ngo ubuse ngo ejo ngo nzajya ngo muri bride shower ngo nambaye ibi ngibi ngo ejo ngo nzagira sindi kuvuga ku bantu babijyamo ariko ntabwo mbibasiye ariko hari igihe usanga kuva ku kwezi kwa gatandatu kugeza mu kwa cumi n'abiri gahunda niyo niyo gutaha ibirori by'abandi ni ukujya kureba umushuti wawe ukamutira imyenda uzambara kandi akenshi ugasanga ufite n'amahirwe ya ko hari icyo wabona cyo gukora ariko ukumva ntabwo bikureba ahubwo birareba umugabo uzagushaka cyangwa hari n'abahungu numvise bahinduye ibintu nabo babumva bitabareba ngo ibyaba ari ugukora siporo ngo bakazabona abagore bafite amafaranga ariko uko byagenda kose uwo muntu mushobora kuba muri kumwe ejo imana ikamuvana mu buzima biragoye what's next what will be next niki kizaba gikurikiye aha aho ho biragoye ntabwo wambwira ukuntu umaze imyaka wenda itanu mu rugo rwawe ufite uburyo bwo gukora ngende kuvuga ko bafite uburyo ntubishaka ariko uri kubiharira umugabo cyangwa umugore
ndi mu bantu batabashije kumenya ko yarwaye kubera ko njyewe nko mu minsi yashize nta telefone nari mfite nta nubwo narebaga ku mbuga nkoranyambaga cyane iyo wamenye ko umuntu yarwaye hari ukuntu nyine ubyibura ubuvuga mana umworohereza kire hari ukuntu iyo yitabye imana bitewe n'uko ajya umenya amakuru y'uburwayi bwe bisa naho uvuga ati yarababaye reka bigende gutya sibyo ariko noneho iyo nta kintu kimwe waruzi mu gitondo ukabyuka ubona ngo uyu muntu yapfuye umuntu wari ukiri mutoya umuntu wari ukiri gushaka iterambere nyine umuntu ubona yari agifite ibintu byinshi byo gukora bitandukanye no kubona umuntu akuze ukavuga ngo ni izabukuru njyewe iyo mbonye iteka umuntu mutoya yitabye imana umutima wanjye urandye ngira ubwoba ndavuga none se mana yanjye ubu nkanjye ejo ngiye cyakano kanya byaba bimeze gute sundi naba ngiye he byibura nateguye naho nzajya kuko aho tuzajya nitwe tuhitegurira yego rero urupfu rwiyo rwankoze ku mutima cyane ko yari akiri mutoya kandi yatanze ibyishimo ku bantu benshi kandi haje n'akababaro kenshi cyane nyuma yuko avuye mu buzima rero umuryango we wihangane usibye ko nta njye nabuze irindi jambo umuntu wagize ibyago wamubwira kuko biragoye kumva ko umwana w'umukobwa ungana nk'uriya noneho ikindi washimishije abantu bangana ntago tuzi umubare ni benshi cyane yego kuba wababwira ngo mukomere wumve ko vava atazongera kuza ngo avuge ibi bintu biragoye ni ikintu utapfa kumva nyine ngo wumve kinyuze ku matwi yawe kirakomeje ni ikintu wumva waza ukunze kandi no ku mutima kikageraho ntabwo ari ikintu nyine hari nk'igihe uba wumva ubundi umuntu uzwi niba bavuze ko yapfuye hari nk'ahantu yagiye azagaruka kubera iki kubona za videwo uri kumubona avuga hari igihe nyine kubera ubwonko bwawe budashaka kumva ko yapfuye hari igihe uba wumva ko agihari urupfu rwe rero ni isomo rikomeye cyane kuri twebwe tuba dusigaye we ibyo babirangije ahagiye ntabwo tuba tuzi ngo hameze gute ariko twe dusigaye ku isi tujye twiyoroshya ushobora kuba wigize nabi ku bantu kuko nibo tuba tureba hari igihe ureba mugenzi wawe ukavuga ngo afite iki ngiki nanjye ngomba kuba ameze gutya cyangwa ukamubwira tuwe nta kintu uzimarira ukirirwa ubwira umuntu ibintu nk'ibyo ejo n'ejo bundi ukaba wagira ikibazo cy'impyiko wawe undi wabwiye gutya akaba ari we wayiguha akagusubiza ubuzima rero muri ubu buzima tujye twishima tuganire ariko tujye tumenya n'ibyo tuvuga tujye tureba indimi zacu tuvuge ibi bintu ngiye kuvuga ko bishaka kurebwa n'abantu benshi ntawe ndimo ndakomeretsa yaba ubu cyangwa mu gihe kizaza imana rero idushoboze kuba twamenya ibyo tuvuga iki kintu ni iki uri bukivugaho ikintu njyewe ngifata nk'uburozi bunakomeye cyane burimo guhabwa urubyiruko ndetse rukanagaburirwa ariko n'abakuru kubabyemera uburozi cyangwa ikintu cyitwa prank nicyo kivugaho hari benshi bavuze ko ngo vava yirwaje ngo ni prank narababonye na nyuma yuko anapfuye by the way hari hakomeje kuvuga ko ari prank kuri video yagiye hanze ari mu bitaro avuga ati ndimo ndaribwa cyane iyo video igisohoka hahise hasohoka nk'izindi video nkeshe eshatu z'abantu bigize intyoza kuri social media haba harimo abagore harimo abagabo harimo abapasiteri abitwa abapasiteri harimo iki bavuga ko ngo ari prank ngo arimo arashaka amafaranga ngo arimo aragira gute umwana arinda apfa bakivuga ko ari prank buri gihe iyo nkoze ibiganiro cyangwa akora ama live ya Instagram mbwira abantu ko nta prank ngira nkakomeza kubishimangira kuko hari abantu birirwa berekwa ko ngira prank cyangwa hari ibintu nakoze nka prank ubushize channel yanjye yari yavuyeho itwarwa n'umuntu aranafunze n'urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha rurabitangaza ariko ntibyabujije abantu gukomeza kuvuga ko ari prank ndimo so iki kintu cya prank kimaze gufata indi ntera by'umwihariko kuri social media kikaba kirimo kwica benshi kikaba kirimo kwangiza benshi kikaba kirimo gutuma abafana cyangwa abantu bakurikira social media batarimo gutandukanya iby'ukuri n'ibitari iby'ukuri wowe ni iki wakivugaho ubundi ndi mu bantu bakoze prank nanjye kuri channel yanjye ariko prank nakoze ni uko nabaga nzi neza ko ni ibintu bisanzwe bidafite ubuzima bw'undi muntu bwajya guhungabanya yego cyangwa ngo mbe nzi ko uwo muntu nkoreye icyo kintu
ndi butume aguma mu gihirahiro nyine ngoze ko ibyo binari byo nubundi abantu nabikozeho ni inshuti zanjye n'abantu baraho ngaho hafi ariko hari plank nagiye mbona turetse nibyo byanya kwigendera yego ukaba wabona plank wareba nk'umwana bashyize muri ibyo bintu wareba abantu bari bicaye aho hantu batumye imitima yabo ihagarara nyine ukaba wibaza n'icyo arimo arashaka ni ikintu cy'isaha imwe hanyuma se nyuma y'iyo saha abanyarwanda bose babonye ibyo bintu biragenda gute ufite guwa muri bubahereze bakazirya ibyo bintu bigasibangana mu mitwe yabo bibaye byiza abantu bareba plank bakora niba atari plank uri gukora yo kuririmba utuntu turi aho tudafite ikintu dutwaye n'uwo muri kumwe yego ariko mu gihuzi neza ko ibintu uri kuvuga wigize umugu munyabwenge urimo urazamura amajwi cyane ntago ari byo bibaye byiza leta yareba ukuntu ibigenza kubera ko hari ubwo abantu bazarengera bakavuga ibitari byo bagakora ibintu noneho iyo abasitari bitabye imana akenshi nyuma y'uko tumenye ko bitabye imana hari abantu bajyaho inyuma bakajya kubivugaho no mu kuvuga kwabo bagashiduka bakoze amakosa barimo gukomeretsa umuryango barimo gukomeretsa abasigaye cyane ni byiza ko rero ubundi ku muntu witabye imana vuga make ya y'ingenzi niba nayo iceceka kuko iyo famiye nta kintu ubundi kiba kiriho wayo hari nka video nshaka gukina hano kece ukagira ubwoba video z'abantu zirahari bakoze bavuga ko ari prank bavuga ko vava arimo gubeshya abanyarwanda ashaka amafaranga ariko si uyu munsi noneho biragenda gute abo bantu barakorerwa iki wari uvuze ijambo ryiza uravuga ngo leta ngo igire icyo ikora twongeye kubisaba sinzi n'impamvu ibi bintu duhora tubivuga ariko nk'uko abyaranwe leta ni umubyeyi kandi ntabwo ari twe twenyine tubisabye ariko leta itangira itunga itoroshi mu kintu bita social media mutunge itoroshi murebe mutunge itoroshi ribu urwego rw'ubugenzacyaha ribu mutunge itoroshi muri social media murebe ibyaha birimo gukorerwayo murebe abantu barimo kwica abandi barimo kwangiza abandi imitima barimo kwangiza abandi imitekerereze yego uzi ko turetse n'abantu baba bitabye imana hariho umuntu uza akava uriya cyane imaze kugira 140 itangemo urugero akumva ko agomba kurema ikintu kitabayeho kibi gituma abantu banyanga cyangwa kikaba cyarabayeho ariko cyarabaye muri bwa buzima bwa kera naciyemo akakigarura akagiha indi vajuru cyane akagihereza indi mbaraga ku buryo abantu nyine bakwanga bakakubonamo ikindi kintu kirenze nk'ubu ngubu reka nkubaze ushatse nk'umugore urugero yaribaga ariko murahuye avuye muri ubwo buzima abaye icyamamare ni umugore w'umuntu runaka yego ariko afite amateka yaciyemo bidasobanuye ko ari byo akirimo cyane uragihuzanye videwo y'ahantu bari kumukubita wenda urugero cyangwa yemera n'icyaha uyizanye ako kanya biramara iki uko si ugusebya umuntu se si icyaha rero hari ibintu dukora twitwaje ngo itangazamakuru ngo rifite ngo amategeko ngo runaka rigenderwaho ngo hari ibintu ngo ugomba ngo kuvuga ngo gutya na gutya vuga yego ntawe ukubujije kuvuga ariko ureba nimba ibintu uri kuvuga kuko ari ukuri cyangwa se uko kuri gukeneye kujya hanze ntabwo rega ibintu byose tuzi ari ngombwa ngo bijye hano hanze kuba nshobora kwicara nkakubwira ikiganiro cy'ukuntu isakoshi nayiguze amafaranga nayiguze kiriya gikombe ibyo nanywaga ntabwo mba naniwe kukubwira inkuru y'icyamamare runaka nakubwira ukamfata nk'umwanya ahubwo ni uko mba nibaza nimbivuga biragenda gute yego urandeba iyo videwo yanjye yinjiza amafaranga runaka nyari ry'umunsi umwe nyuma yayo nzakora iki nzahora muri ayo matiku se abantu tujye tumenya ibintu reka twihanganishe umuryango wa valentine cyangwa se vavajuru abantu mwese mwagiranye ibihe bitandukanye nawe abantu mwese mwashengwe n'urupfu rwa vava mukomere cyane kandi imana ikomeze kubomora twihanganishe umuryango we twihanganishe abo yahaga ibyishimo kuko ni benshi twihanganishe abadiyasipora mwese mwakundaga vava twihanganishe abanyarwanda mwese mwakundaga vava mwamubuze mukumva mubuze umuntu ukomeye nibyo umuntu ukomeye mu mutima wawe ntawamusimbura kuko ntabwo turi mu mitima yanyu birashoboka ko vava wamufataga nk'umuntu udasanzwe mu mutima wawe ari nayo mpamvu ndimo kubihanganisha twihanganishe umuryango
umunsi iri imbere tuzasura umuryango wa Vava, turifuza kubafata mu mugongo. Ni n'ubwa mbere, by the way, mvuze ku rupfu rwa Vava njyewe, ni n'ubwa mbere mu biganiro byanjye mvuze kuri Vava. Vava twakoranye ibiganiro bibiri, twakoranye ikiganiro muhuza na Bruce Melody, dukorana n'ikiganiro kindi avuga ku byo yaramaze kugeraho, ku iterambere yaramaze kugeraho. Mushimire igihe twagiranye, ngiye ndamushimiye igihe twagiranye, kandi Imana imutuza heza. Haruta ahangaha, kubera ko ahangaha ho hari ababi, hari abantu baturwanya, hari abatuvuga nabi, hari abatwifuriza ibibi, hari abadushyiraho izo pranka, hari abavuga ko twiriza, hari abavuga ko tugira gute. Ibyo byose ni ibibi biri hano nyine, ariko nkeka ko ubu ngubu ahantu Vava ari yaruhutse. Kandi nawe mu mavideo y'ubushize yarabyivugiraga bati icyo cyose nagenda nditseguye, nta kibazo mfitanye n'Imana, nta kibazo mfitanye n'uwo nagiranye ikibazo nawe, ambabarire. Nizera ntashidikanya ko n'abantu bari bafitanye ikibazo na Vava bamubabariye, kandi ari ahantu heza. Turimo turagana ku musozo, ariko nyabuneka ibintu byitwa prank ku mubabaro cyangwa se kugahinda, mwihangane mugire uko ukundi mubivuga. Murimo murakomeretsa umuryango, murimo murakomeretsa abo Vava yahaga ibyishimo bamaze kwemera ko Vava yagiye kuko yarashyinguwe. Mwari mukivuga ko ari prank, ariko Vava yamaze gushyingurwa n'umuryango. Nkeka ko noneho namwe mwabibonye, ngaho nimuhindura ururimi twumve. Iki mugiye kuvuga? Iki baca umugani ngo akarenza umunwa akarushya ihamagara. Uyu munsi ntacyo mufite cyo kuvuga, ahubwo musaba Imana imbabazi. Musaba Imana imbabazi mu mitima yanyu, Imana ibababarire. Kubera ko Vava we yaruhutse kandi araheza, umuryango tuwukomeze cyane. Twongeye twibutse abakunda Yago TV Show ko dufite membership cyangwa se premium membership ku bantu bose bifuza kudushyigikira. Dufite Big Energy, tukanagira tubatemo. Ku muntu wifuza kudushyigikira, mujye muri community ya Yago TV Show, murasangamo amakuru yose, full information y'uburyo mushobora gushyigikira Yago TV Show mu buryo bwo kudutera inkunga mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni ukwiyandikisha. Ku bantu bari muri diaspora, bigusaba gushyiramo ikarita yawe hanyuma ukakwifatanya natwe kuri Big Energy cyangwa se tubatemo. Turi kumwe na Ketchup, ni umwe mu bafite uruhare rukomeye muri sinema nyarwanda. Afite Ketchup TV Show, ni channel ye ifite ibihumbi 103. Turimo turaselebrating ibihumbi 100. Dufite Silver Buto, dufite kandi na Ketchup Films. Nawe mugende mukore subscribe, ni channel ye n'ubundi. Hanyuma izo channel zose twarebyiri tuzivuze, muraza gusanga muri description. Turaza gupiningaho muri comment section, turaza gupiningaho izo channel zose. Mukore subscription, mumushyigikire. Hanyuma dusoza, abantu bawe, abantu bagukurikirana, ubutumwa wabaha, icyo basaba, icyo bateganyiriza kuri izo channel zose, ibintu bishyu bateganyiriza ku buryo bavuga bati ntabwo twakoze subscription y'ubusa. Hanyuma udushyirire akadomo kuri ino interview. Tugushimire cyane kwitabira ubutumire bwacu, tugushimire cyane ko twagiranye ikiganiro cyiza, kandi ikiganiro kirimo amasomo kuri benshi ku Banyarwanda bari mu Rwanda n'abari hanze. Nzi neza ko kino kiganiro hari ababyeyi benshi bari buze kugiramo amasomo. Hanyuma Imana ikumpere umugisha, Imana ikomeze yagure umuryango, Imana ikomeze yagure amarembo, Imana ikomeze gufungurire imiryango y'imigisha ku muryango wawe, ku buryo uvuga uti nanjye hari umugisha nagiriye kuri Yago TV Show, natwe nk'uko tuba twakugiriye umugisha. Imana ikomeze guha umugisha. Hanyuma ubutumwa bwawe ku bakunda Ketchup, ku bakunda ibyo ukora, ku bakunda filime zawe, ku bakunda ibiganiro byawe, n'ibindi byose wumva wababwira, hanyuma dushyira akadomo. Amen. Ndashimira buri muntu wese unkunda. Ndashimira buri muntu wese ufata umwanya akampamagara agiye kumbwira ko ankunda, ambwira uko abona ibikorwa byanjye. Ndashimira buri muntu wese wankunze kuva kera, kuko hari abantu mwamenye muri bamenya, ariko mwe musanzwe munanze mu zindi filime zabanje. Ni ukuri ndabashimira kuba narujije 200,000 ubu ngubu, no kuba icano yanjye ifite 800,000 ifite icyizere cy'uko igiye kuzamuka cyane, nayo ikaba yarenza n'ibyo 100,000. Kandi ibyo nabikoze kubera ko nabonye ko mfite urukundo rw'abantu benshi. Iyo nza kubona ko ntafite urukundo rwanyu, ntabwo nari gutinyuka gufungura indi YouTube channel ya kabiri. Rero Sirimuka iraza kuzajya inyura kuri Ketchup Films, nari nabivuze, n'utundi dushot twinshi ngiye gukora, hari n'utwo nakoze. Ndabasaba rero kwishyigikira, mugakomeza kureba ibikorwa byanjye nk'ibisanzwe, ubundi nanjye nkabahata video nyinshi zishoboka. Ndabasezeranya ko
nzakora bishoboka byose ku buryo buri munsi umuntu ashaka kubona video. Biragoye buri munsi kubona video ha kuri channel ebyiri, ariko nzagerageza uko nshoboye. Mu gihe nyifite imbaraga ngomba kubikoraho. Edero hari abantu bambwiye ko ngo nananutse, mwarakoze cyane, mwaneye courage. Ubu ngubu mu gitondo mba nabyutse nkajya muri sport. Rero hari abantu mwatsabye ibyo nakoresheje, ukuntu gahunda zose zimeze, n'ubundi ni kuri channel yanjye Ketchup TV Show, niho amavlog biganiro bizajya binyura. Yaba ibyanjye cyafite umutumirwa cyangwa n'abana, ibiganiro byo guteka nabyo bigiye kugaruka. Ubundi filme ni kuri Ketchup Films. Ndabasaba rero kunshyigikira uko munkunda mwese, nanjye ndabakunda. Imana ihaze ibyifuzo byanyu. Bye.